Mureba bimeze bite? Musanze waje kureba match ya APR na Bugesera, wakubisemo akajeze ka Rayon, Niki wikanze kugira ngo uze wambaye jeze ya Rayon uze kureba APR FC? Je biranshimishije kubona APR inganyije na Bugesera. APR ni mukeba wa Rayon Sport, murabizi. Hagati ku ruhande rumwe, yandi ku ruhande rwa Bugesera. Rero biranshimishije cyane ko Bugesera inganyije na APR. Kandi ndizera ntashidikanya ko nta kipe izaza hano i Bugesera igakira amanota 3 yuzuye. Yego. Urabona ari iki se Bugesera yarushije APR? Bugesera yarushije APR gukina na défense nziza. Abonye mu gice cya kabiri APR yaje izi gukina, ariko ntacyo byatanze. Ubwo ku munsi wo kuwa gatanu namwe murakirwa n'ikipe ya Polisi, murayikuraho amanota? Icyizere cyo kirahari. Icyizere kirahari. Polisi murayikuraho amanota. Aya kandi akamotivation mukuye ku ikipe ya Bugesera yabibahaye. Ya, na AS Kigali mwarabibonye, cyabaye kimwe ariko cyarabonetse. Yego, murereka ngushimire tumusa. Ni wane. Urishimye, ibyishimo ni byose. Nababaye. Wababaye se? Nababaye no kubona ndi gusa. Nyamara muhagaritse APR FC, abantu bose barumirwa. Oya, ubuza turayihagaritse. Murayihagaritse. Do reba, do nari nazanye rya sakabaka kandi ari ibikondo. Nari nabakujije mbagira sakabaka. Kuko buriya sakabaka urabizi ko ariyo itwara inyoni, inyoni zose zirazirya. Yego. Ikarya n'inkoko. Igikoni nta nyoni, nta nkoko kijya kirya, urabizi. Niyo mpamvu nari nabakujije ngo ndebe koko nimba ari ibikona original, ahubwo nsanze ari utwo n'ifundi. Ako nawe uraburanyije aho ngaho, nawe uraburanyije cyane. Ikipe ya APR FC itsinda namwe mwishyura, APR itsinda mwishyura ndetse. Ese ubundi kuki bajya kwambuka Akagera batabanje gutekereza ibyavuye kuri Rayon Sport? Ni ikibazo, kuki batabitekereje? Ese ubundi stade barayizi? Iyi stade ariko menya sinzi ikintu mushyiramo. Ikintu gishyiramo harimo Ahubwo abafite babibye. ikipe. Babibye. Dufite ikipe, wabonye Kuko wabonye Omar Hapa? Namubonye cyane. Omar Hapa, noneho uriya mupetero. Uriya ni man of the match buri match. Ahubwo ngo hari amakuru Ikipe bikomeye agomba kubira. Yego, hari amakuru ko ngo mwari mwahishe ko ahari, ngo mwari mwabihishe. Twe twavuze ko atari bunakine. Nyuma turavuga ngo arasimbura. Ariko buri ibanga ni iry'umutoza. Ibanga ni ry'umutoza, ahita amuterekamo, amubanzamo, ahita anagiterekamo igitego cye. Cyiza cyane, yagiye Cristiano Ronaldo kuva yagitsinda. Ntabwo aragitsinda kiriya gitego. Itire shot. Yego, nose ufata gute kiriya gitego Bugesera yatsinze, bikarangira yavuze ko atari cye bari barariye, cyangwa se wabonye ari cyo wowe? Ahubwo njyewe bagende, ese kuki abasifuzi batajya bakoresha interview ngo bababaze impamvu biba byabagendekeye kugira ngo biriya bintu babikore? Barangije ngo barabahannye. Kumuhana, nimba wamuhaye 500,000, ukamuhana imikino 5, kandi ibyo 500 byaziye rimwe, gute babahana iyo mikino 500? Ahubwo njyewe mfite ubushobozi agana na mufungo. Oya se kandi nawe. Izina ry'Imana, ruswa ziremewe mu gihugu? Yego, ruswa ntabwo zemewe. Njye nitwa Tunganame Jean Paul. Yego. Alias Tunga. Yego. Ni umufana mukuru. Umuriga mukuru. Wa Bugesera. Barabizi. Rusizi hose naragiye, imvura iranyagira muri za Nyungwe, imimene batarayifunga, hose nabaga ndi. Yego. Hari akantu bajya bakunda kuvuga ngo buriya ngo Abanyarwanda bose ngo hari ukuntu ngo bafite amakipe abiri wenda biyumvamo cyane hagati ya Rayon na APR. Wowe nubwo APR yari iri gukina na Bugesera, hagati ya Rayon na APR ubundi ushyigikira iyihe? Njye buriya ikipe yo mu Rwanda yagiye gukina imikino mpuzamahanga ndayifana. Yose uri kumwe Kuko iba nayo. yazamuye darapo Ry'igihugu, nationale. yego. Rero njyewe iyo ndi muri shampiyona gutya, ntabwo navuga ngo Rayon ndayifana, ngo APR ndayifana, ngo ndafana ngo Musanze, ngo ndafana Mukura. Wapi, mfana Bugesera. Kuko njyewe ndi ubudasa kuva nkiri umwana, nanakinnye no mu kademi ka Bukene ka Bugesera. Oya se kandi. Wakinye n'umupira se? Nanawukiniye njyewe. Nyamara nawe uri umuntu w'umugabo cyane kandi. Njye narawukiniye. Amaguru akinye umupira ngwayo kabisa. Narumye. Nyamara uri umunyamupira koko. Buriya so mbarenganuje ukuguru. Reka reka. Amaguru ya Uri umunyamupira, nakubonye uri umunyamupira. Ushobora kuba warawucongaga. Njye narawukiniye. Sasa nawe ukiniye kabisa. Umusaza. Umutoza wacu nyakwigendaho bitaga Kocha Noah. Wazamuye Bugesera, akayizamura icyo cya mbere, akayizamura paka akayizamura, niwe wantozaga buriya. Niwe wagutozaga. Baravuga ati nimba aho byangira, bavuga ati nzajya nyifana uko byagenda kose, nimba birangiye wenda. Ubwanjye ndenda nkanarinywa. Ndanarinywa. Ndanarinywa rwose, umva, ndanarinywa. Yego. Félicitations kabisa. Urakoze cyane. Urakoze cyane nawe ku kiganiro tugiranye. International. Cyane, umunsi ntabwo ari kuva mu kanwa pe. Mu busanzwe nturuka mu karere ka Huye, mu ntara y'Amajyepfo, mu murenge wa Kigo, mu mudugudu wa Birembo, mu karere ka Rugarama. None uyu munsi uri kuvuga makeya, ko rutari kuva mu kanwa, byagenze bite? Asi bya bindi bavuga ngo agahinda kazunguza umudaho? Ubundi nuko ubundi we mba nkuhaye isambu ukajya kugabana n'abandi. Ibyo uvuze ni ukuri. Ni ukuri, ni izina ry'Imana. Nagasinzira. Ikipe ya Bugesera bisa nkaho ni ukuri gutsinze, kunganya nayo iragutsinze. Reka nkubaze. Ntabwo se ntiyagutsinze? Mumbarize Abanyarwanda, murabona Ishimwe Pierre ari umuzamu wa RDF? None kandi mwari mumaze iminsi mumwemera, nyamara muvuga ati nyamara Ishimwe Pierre niwe muzamu wa mbere mu gihugu ahubwo. Agasinzira ndyamye, ni izina ry'Imana. Aho Paveri Nzira avuye muri APR akajya muri Rayon Sport, hakazamo ngo umuzamu mukuru witwa ngo Ishimwe Pierre. Ishimwe Pierre Mario. Njyewe Ishimwe Pierre mwemera nk'umuzamu wa gatatu. Ubwo ninde wakabanje, Maderufe cyangwa se Ivan? Nta n'umwe. Ubwo bashyane ku isoko ry'igura n'igurisha, none basubira bazana umunyezamu. Agasinzira ndyamye nitwa Intore y'Umurashi. Hakivamo Paveri Nzira nomero ya mbere, hakajyaho nimero ya kabiri Ishimwe Pierre. Mario. Mwemera nk'umuzamu wa gatatu. Ariko nimba ikipe yanjye nkunda napfiriye kuva muri 96 mfana APR, ndagasinzira ndyamye. None uyu munsi nibwo rwose ubonye iri gutengushye bigaragara, kandi mwakinnye umupira mwiza cyane. Ubuse nataye? Ni ikibazo gikomeye. Kunganya n'ikipe ya Bugesera no kunganya na Rayon. Atari n'ubusa ku busa byibura mwana. Ni wo gutsindwa na Rayon muri make. Oya se kandi. Ni izina ry'Imana. Nyamara Bugesera irakomeye ngo Kunganya, oya. Kunganya byonyine. Kunganya byonyine, atari kunganya n'ikipe ya Bugesera, ndagasinzira ndyamye. Imana y'u Rwanda. Ni nko gutsindwa n'ikipe ya Rayon Sport. Bikubwiye nk'intore y'Umurashi, ni izina ry'Imana. Afite umwana witwa Ganza Burani Nzira Nziza Jean Claude aka Intore y'Umurashi. Intore y'Umurashi. Iyo umubajije umubaza ko afana RDF, ikipe y'ingabo z'igihugu. Y'ingabo z'igihugu. Ubwo duherukana kuri Kigali Pele Stadium, wari wavuze ko kabisa uramanuka niyo nka mwese mukaza gufana ikipe ya APR mugacyura atatu, none uyu munsi biranze Ntabwo pe. nabikubwiye. Warabimbwiye Umugore cyane. wanjye akiri iwabareye. Atashye wabareye. Umwana wanjye na biswi nayimuhaye yanga kuyirya. Yanga kuyirya, ndetse yabimenye ko ikipe yatsinze cyangwa mwazanye hano? Yabimenye. Yabimenye. Ni izina ry'Imana. Imana y'u Rwanda, nawe amakuru ayamenyera ku gihe. Ayamenyera kujya n'izina rya Radiyo Rwanda ku musego, urumva? Ariko ikintu kimbabaje ni kimwe, Mana yanjye, amahirwe nagize, Fandera atubwiye ati kiyongozi nimuramuka mutsinze igitego kimwe, ntabwo namutumiye. Ntimuzantumire, ntabwo namutumiye, ariko ahantu nzamutumira azabe yiteguye. Ni izina ry'Imana, kuri Stade Amahoro umunsi umwe nzamuteguza. Azitegure. I Bugesera nimbizi ko iriya kipe yishe Yezu. Iriya kipe yakubise uriya muntu Ngo ugiye wagiye tutumanye. kunywera Skol kabiri hehe mu Nzove. Ndatangaje, ikipe tuzahura ku itariki zingahe? Ndavuga Al Hilal. Ari hoya, nawe waba urengereye cyane. Al Hilal ni imwe mu makipe atagerana. Al Hilal nayo se kandi? Mfite ifura yanjye yitwa Nzira Nziza, njye nitwa Nzira Nziza Jean Claude. Ifura yanjye yitwa Nzira Nziza. Ganza. Ganza Bureyani, njye ndarahiye imbere y'Imana. Ndagasinzira ndyamye. Ikipe ya Al Hilal urayibonamo igitego? Njyewe ntabwo ari igitego kimwe. Njye ndahitira mbiri. Ariko si iriya kipe, wibuka? Ni mbiri. Wibuka amakipe itsinda iriya kipe? Ni mbiri. Aho ya se kandi? Wibuka ahantu iri? Iriya itsinda amakipe yishe Yezu. Ariko twebwe twubaha Imana. Urumva? Itsinda biri muri Stade Amahoro ni 2-0. Bigutanga njye umuntu uri kumva. Nyamara wibuka ko Al Hilal imikino yose imaze gukinira muri Stade Amahoro ntiratsindwa umukino n'umwe. Noneho reka rero nangaze. Yego. Mwigire hirya. Ibitangazo biri kiriya, noneho bishyire hanze. Imana y'u Rwanda. Ntabwo mbeshya. Rero umurashi ntabwo ajya ripfana. Ntabwo mbeshya ngewe, ntabwo Haki ya Mungu. Imana y'u Rwanda noneho. Ntabwo mbeshya. Oya. Urabona, urumva nitwa intore y'umurashi international. Yego. Njye natangaje, urumva ndagasinzira ndyamye. Nashatse umugore nk'uwo. Njyewe ikipe ya Al Hilal nayitsinda ibitego 2-0. 2-0 wimanukira. Ntabwo ari inzozi. Oya se kandi. 2-0 nagasinzira ndyamye. Imana y'u Rwanda. Njyewe uzabimbaza inyuma ya match. Urakoze Njye cyane. nzaba mpari cyane. Urakoze cyane. Asante sana, reka duhure muri Stade Amahoro kuri match ikurikira. Merci beaucoup. Asante sana. Ngo babita intore y'umurashi, umufana w'ikipe ya intore y'umurashi, intore y'umurashi atiki noneho. Karame karame. Ibyishimo byabuze uyu munsi. Bana we, narongoye ihene. Nibwo nabona utari gusimbukira hejuru n'ibyishimo nabyo, watuje. Agapfumbata imiri. Imana y'u Rwanda. Sibundi atashye gari. Izina ry'Imana, reka mbabwire. Bagucumbikira hano Bugesera kabisa. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, mumenye ko shampiyona yahindutse. Reba, si ureba? Yego. Itameye ya mitrayesemeze. Ndayireba cyane. Ayibona. Icyo gikoresho kuba wakimanukanye kabisa, uvuga ati uje kwikiza umwanzi, umwanzi ahubwo akaguhindukirana. Wabibonye nawe? Yaguhindukiranye. Wabibonye? Nabirebaga cyane. Reka mbatangarize. Nimuze kuri stade y'i Kigali, muze murebe match igiye gukurikiraho. Ibi ngibi ni imyitozo twakoraga. Urumva, na KNC yararirimbye, aririmba uwabareyo. Aririmba babariye kubera ibitego mwamunyabitse hariya. Mukimara kumunyabika KNC bitatu, mwahise mutanga ubutumwa bukomeye mu gihe abantu bose barikanga. Nahise nambara karuvate nk'umukino. Yego, ya karuvati yawe. Amaruka. Ya karuvati yawe yaka. Iyo karuvati yaka. Kugira ngo uzayibone, ndagasinzira ndyamye. Imana y'u Rwanda. Umuntu uzabona karuvate yaka, njye n'izina ry'Imana, umugore wanjye nzamumuha. Imana y'u Rwanda. Nabona karuvate yaka, mfite umugore w'umwadeperi, nzamumuha mutware. Hajya umugore wawe ni umureyo. Umubwiye neza, umubwiye neza, yahita yiyahura. Imana y'u Rwanda. Ndagasinzira ndyamye. Ndabyibura nawe, nzi ko byibura uwafana Rayon ashobora guhita noneho umunsi akubwira ati ndabukuraza bitewe n'ibintu byabaye. Abundaza. Iyo natsinzwe, nagateka. Mwese n'ubundi agahinda bari kamwe, muba musangiye agahinda. N'ubundi tuba turi mu cyunamo. Ya. Ndagasinzira ndyamye. Agahinda. Reka noneho mbabwire. Sure, ibintu bimbayeho, singanyije n'ikipe y'abareyo. Yewe, ni abareyo se? Ni abareyo. Kandi igitsinda abareyo. Nyine iyi kipe ni iy'abareyo, tunganyije. Abareyo bayitumye. Bayitumye. Muranganyije rwose, izuba riva. Turanganyije 2-2. Urumva, ariko ndaga nkubwe nkutangarize n'imbere y'Imana, ngewe ntabwo ndya imboga, ndagasinzira ndyamye. Imana yo mu ijuru iturebe, n'Imana irebera u Rwanda. Fande, babarira ungurire umuzamu. Hagura umuzamu. Ubutumwa urabutanze, wongera ubusubiremo neza, atanga ubwo butumwa neza babwumve. Ndagasinzira ryamye. Yaratubwiye ngo ntituzamutumiza ari igitego kimwe. Itangazo, yaratubwiye ngo ntituzamutumiza ari igitego kimwe. Urumva? Ariko ibintu twakoze, urumva, nk'intore y'umurashi, ndagasinzira ndyamye. Fande, tubabare, tugusabye imbabazi. Ni izina ry'Imana. Twebwe tugurira umuzamu, ibindi uzabitubase. Yego rwose, Uriya aramwumva cyane. muzamu ni uwa gatatu. Ishimwe Piri ni uwacu. Ni uwanyu, izina ry'Imana. Ni umunyarwanda. Ariko se ni gute mu Mahoro bamutera penaliti 9 akabura n'imwe, eh? Penaliti 9 bamuteye ziriya, ntabwo Nyine aho naho mwahera twe mushaka turi kureba ibya iby'aka shampiyona, kanya, yego. iby'aka kanya. Ariko Fandesitesi, tuzagutumira umunsi twahuye n'ikipe Ya Al Hilal. Al Hilal. Al Hilal yabanyuramo. Stade y'umusaza. Al Hilal yabanyuramo, yabanyamika byinshi. Reka nkubwize ukuri, ndagasinzira ndyamye. Al Hilal niyatsinda ibitego 2, uzabwire sinyure muri APR. Al Hilal ni gutsinda bizagenda bite, muvandi? Nitsinda, Wowe nukenera kubaza, ujye ubaza abantu baheruka mu bazambwire ngo sinyure muri APR. APR nayo sinyuye bw'amaraso yanjye yose. Nira bisubiremo neza, mbwira bizagende bite niramuka. Reka nkutangarize. Al Hilal nitsinda APR bizagende Al bite? Hilal. APR nindamuka itsinze, muzambwire amaraso yanjye nzayihereze yabareye. Ah, yase kandi uzahita uba umureyo. Reka tumvikane ku kantu neza. Ni Al Hilal ni gutsinda, uzahita ujya muri Rayon. Twumvikane. Ndagasinzira ndyama. Nitwa Intore y'Umurashi International. Urumva, nuko mu majyepfo navutse 96. Njyewe Al Hilal ni intsinda, uzambwire amasezerano yanjye mfite y'imyaka 100 mfitanye na APR. Uhita uyahindura ayo muri Rayon. Nzayahereze Rayon. Rayon Sport. Abareba babyumva ndetse bagusinyisha. Rayon Sport. Baragusinyisha izina ry'Imana kuri 17. Basinyisha. Barakujyana. Genda gutangarije. Ndayitsinda 2. Abareba barakujyana. Ndagasinzira ndyamye. Abareba barakujyana. Jewe Intore y'Umurashi. Al Hilal Urayitsinda. nitsinda Urahita uba umureyo. Nzaba umuriro. Usanga Imana aratangaje, Intore y'Umurashi ntajya nipfana. Ntabwo dupfana. Reka tugarukire aho ngaho. Njye nzaba umureyo. Reka tugarukire aho ngaho kugira ngo akantu bakomeze Iri bakumvire. toroshi nzarijyana kuri sitade. Kuri Stade Amahoro. Batazavanga amatara yazi. Ukiyahura n'ubundi bamaze iminsi biyahura. Intore y'Umurashi, reka dutahe i Kigali.